indirimbo ya Knowless BUTERA yise umutima. Ni indirimbo bibikanamo imitoma iri mu ndimi nk'igifaransa, icyongereza n'ikinyarwanda. Ni imitoma iryoheye kuyumva kandi ikora ku mutima y'uwo ari we wese wayumva cyangwa wayibwirwa. Ibaze nawe umuntu mukundana wisanze ari kubwira aya magambo ati: mukunzi wanjye, niba ufite umwanya tega amatwi, ndagira nkubwire ko nibuze kubera kugukunda, uko natwawe n'urukundo rwawe. Baranibaza kubigenza bikanyobera, rwose mpobera kandi unkomeze. Wankoze mu mutwe nta kundi, nkomeza kandi unkorakore gahoro gahoro. Wangeze aho undi atagera juru rito. Iyo mbajije umutima wanjye unyobora iwawe, kandi iyo mbuze amahoro nta kindi mba nifuza uretse wowe. Inzozi nziza narotaga wari urihe mukunzi. Umutima wanjye utera vuba cyane iyo nkubonye. Utuma iteka uramurika sinjya nzima. Ndibuka ukuntu ujya unyita utuzina utika bebe. Iyo turi kumwe mvuga bike, nyamara n'imbere mba nshira. Mu bebe, ese uzansiga? Mpobera kandi unkomeze. Ese wakwiyumva ute umukunzi wawe aguteye iyi mitoma? Nta gushidikanya uramutse ugira amarangamutima hafi, ndahamya ko amarira y'ibyishimo yatemba ku matama yawe. Ndahamya kandi ko urukundo wamukundaga cyangwa se wamukundaga rwakwikuba inshuro ntabasha kubara. Ntabwo twasobanura ijambo ku rindi imitoma igize indirimbo umutima ya Knowless, ahubwo twagendekeje dukuramo imitoma y'ingenzi yumvikanamo. Benshi bumvise iyi ndirimbo bahise bibaza uwo yaba yarahimbiye iyi ndirimbo yuje imitoma gutya, cyangwa se niba ari inganzo yamujemo bimwe by'abahanzi. Gusa BUTERA Knowless hari uko yabisobanuye. Agira icyo yivugaho yabivuze muri aya magambo: yamvuye ku ndiba y'umutima nanjye nyisangamo. BUTERA Knowless yavuze ko uretse kuba yarakoze indirimbo ye nshya umutima, yifuza kuyitura abakunzi be muri rusange, bitewe n'uko yayikuye ku ndiba y'umutima yaje gusanga nawe imureba. Ibi umuhanzikazi yabigarutseho mu kiganiro yajyanye n'igihe.com, ubwo yarabajijwe niba amagambo ari muri iyi ndirimbo arayagenewe Ishimwe Clement, umugabo we. Aha BUTERA Knowless yagize ati: umutima ni indirimbo yamvuye ku ndiba y'umutima, nifuza kuyisangiza abakunzi banjye, ariko nanjye nyisangamo. Muri iyi ndirimbo uretse amagambo aryoheye amatwi, BUTERA Knowless aririmba ameze nk'ubwira umusore wamwemeje mu rukundo. Mu mashusho y'iyi ndirimbo hari aho bagaragaza amashusho ye na Ishimwe Clement. Ibyatumye benshi bayibonye batangira gutekereza ko ariyo yakoreye umugabo we. Kurundi ruhande, BUTERA Knowless yavuze ko iyi ndirimbo ibaye iya mbere asohoye muri uyu mwaka, ateganya kuzasohoramo album ye nshya. Ati: sinzi niba navuga ko iyi kuri album, ntabwo turabyemeza, ariko icyo nzi gukora album yanjye nshya, kandi nizeye ko bigenze neza uyu mwaka abakunzi banjye bayibona. Iyi album ya BUTERA Knowless naramuka ayisohoye uyu mwaka izaba ibaye iya gatandatu nyuma y'iyitwa Inzola yasohoye mu mwaka wa 2021. Knowless yitwa Ingabire Jean d'Arc BUTERA, akaba umuhanzikazi w'umunyarwanda wamenyekanye cyane mu njyana ya R&B na Afrobeat. Mu bijyanye n'umuziki, Knowless yatangiye kumenyekana mu mwaka wa 2011 ubwo yasohoraga album ye ya mbere yitwa Komeza. Iyi yakurikiwe n'indi yitwa Uwo Ndiwe mu mwaka wa 2013. Yegukanye ibihembo bitandukanye birimo Best New Artist muri Salax Awards mu mwaka wa 2010, ndetse no kuba ariwe mugore wa mbere watsindiye irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar mu mwaka wa 2015. Knowless yakoranye n'abahanzi batandukanye bo mu Rwanda no mu karere, kandi yitabiriye ibitaramo mpuzamahanga birimo n'ibyabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu buzima bwe bwite, Knowless yashakanye na Ishimwe Clement, umuyobozi wa Kina Music, inzu itunganya umuziki imufasha mu bikorwa bye bya muzika.
mu bikorwa bye bya vuba ku itariki ya 19 nyine Gashyantare 2025 nibwo yasohoye indirimbo nshya yise Umutima. Ukeneye kureba iyi ndirimbo yose ya Knowless Butera wajya muri description y'iyi video ukareba link twabashyiriyeho ukayikandaho maze ukareba iyo video n'iyo ndirimbo nziza cyane. Niba uri umukunzi cyangwa se umufana wa Butera Knowless, kora kuri like ubikwereke. Niba kandi utarakora subscribe kandi no kunzogera kugira ngo tuzagicikwa n'amakuru aryoshye, ibyegeranyo biryoshye byose binyura kuri iyi channel. Naho butaha, bye bye.